uyu munsi rero FDI ihagarariye Ububiligi bwose twita Comité Régional Belge yifuje gutumira abanyarwanda n'abakunda u Rwanda kugira ngo tubasobanurire inshingano zacu, tubabwire umuganda FDI Comité Directeur cyangwa se FDI iri mu gihugu icyo idusaba nk'ababiligi, ikidusaba nk'abanyarwanda bari hano ariko bafite umutima wo gutekereza ku kaga abanyarwanda barimo, abanyarwanda binjiyemo kuva muri 1990 bigakomera dukwira imishwaro 1994 bikaba bikomeje kugera uyu munsi. FDI Belgique rero tukaba twabanza kubabwira tuti turi bandi, tukabasubiza tubabwira tuti turi abanyarwanda biyemeje gushyigikira ishyaka rya FDI, abanyarwanda tuba hano mu Bubiligi tukarishyigikira mu nshingano iryo shyaka ryihaye, ariyo nshingano ikomeye yo guhindura ubutegetsi mu Rwanda. Iyo nshingano ntabwo FDI ishobora kuyigeraho idafite abayoboke, tukaba rero tutabahisha ko uyu munsi kwari ugusobanurira abanyarwanda bari hano, cyane cyane abatarashobora gufata ikarita y'ishyaka, cyane cyane abatarashobora kwitabira ibikorwa by'ishyaka, tubabwira tuti dukora neza, turakora mu nshingano yo guhindura ubutegetsi bubangamiye abanyarwanda, dore muze tubabarike tubereke uko dukora kandi tubasabe kutugana kugira ngo dufashe FDI kugera kuri iyo ntego. Hano mu Bubiligi dufite navuga fierté cyangwa se ikidutera kugira ingufu nyinshi, nuko FDI twahisemo gushyigikira, muzi neza ko ari ryo shyaka ryahagurutse rigahagurukana n'umuyobozi waryo Umuhoza Victoire President, akiyemeza guhaguruka akava hano mu Buraya twabanaga akajya kwegera abanyarwanda, afite inshingano yo kugira ngo abafashe gushirika ubwoba, bahaguruke bahindure ubutegetsi bubabangamiye. N'ubu baracyari ku itabaro, n'ubu yaragiye aracyahari kandi aracyakomeje iyo ntego. Ibyo rero biduha ingufu zikomeye zo gukomeza ibyo dukora hano. Ubwo rero nkaba navuga nti ese ibyo dukora tubikora duti, tubikora turi bande, tubikorera he? FDI igeze kure hano mu Bubiligi kuko dufite icyo twita Comité Régional nyine igizwe na President, bamaze kubabwira impamvu atari hano, ikagirwa na Vice President nawe wagize impamvu itatumye aboneka, ikagirwa na Secrétaire uri hano Freddy,
ikagirwa nanjye ubundi umubitsi, tukagira n'abandi bakomiseri 11 badufasha, bakadufasha iki, tukaba dukora iki, tukaba twabararitse kugira ngo tubabwire ko dukora iki, tubaratira ibyo dukora, ngo mutugane kugira ngo tugere kuri ya nshingano yo guhindura ubutegetsi. Ubwo rero iyo komite maze kubabwira n'abakomiseri, muri iyo nshingano twihaye duhura kenshi kugira ngo twungurane ibitekerezo ku migabo n'imigambi ya FDI. Ibyo bitekerezo twungurana muri komite, iyo bibaye ngombwa tubigeza kuri komite directeur, tuvuga tuti twebwe duhagarariye Ububiligi turabibona gutya, turabona twatera imbere gutya. Iyo komite tukaba dukorana neza, ikaba akenshi twumva natwe tukayumva, tugafatanya muri wa mugambi wo guhindura ubutegetsi. Hanyuma muri uko guhura kwacu duhura tugamije kugira ngo twegere kurushaho abanyarwanda baba hano mu Bubiligi, tukabegera se tubashakaho iki? Tubegera cyambere tubashakaho kubakurura, kubazana, kubashishikariza kuza kwitabira ibikorwa by'ishyaka. Iyo uhamagaye umuntu uti ngwini wanjye nkubwire ibyo nkora, abakeneye ko umuhugura. Iyo komite regionale rero abo tugize amahirwe yo kubona tugakonvenka, tukabumvisha ubwiza bwo kwitabira ishyaka, tugerageza kubagezaho imigabo n'imigambi ku buryo bwimbitse ya FDI. Icyo gihe tuba tugamije kubagira abarwanashyaka nyakuri. Iyo umuntu tugeze ku rwego rwo kumugira umurwanashyaka nyakuri, akatwemerera akitabira ibikorwa, afata ikarita y'ishyaka. Bityo ikarita y'ishyaka ikamuha ubumenyi twari tumaze kumuha. Uko twamuhuguye tumusaba kugenda akegera abandi banyarwanda bari hano, akadufasha kugira abandi atuzanira. Iyo niyo nshingano ya mbere y'umurwanashyaka. Ya karita twamuhaye nayo ituma yinjira mu barwanashyaka b'imena. Umurwanashyaka w'imena akaba mu nshingano zimwe afite ari ugushyigikira ishyaka, gushyigikira ishyaka ku buryo finansiye. Niyo mpamvu dukeneye abarwanashyaka benshi, kuko ngira ngo murabizi uburyo bw'ubukungu, uburyo politiki ikorwa, tudafite ubwo buryo ntacyo twageraho. Turakeneye rero abarwanashyaka benshi badufasha gusobanura bihamye imigabo n'imigambi ya FDI ku Babiligi bari hano. Ndavuga abanyarwanda b'Ababiligi. Abarwanashyaka benshi baduha ingufu, izo ngufu finansiye zituma dushobora gushyigikira ishyaka ryacu riri mu Rwanda, kuko turi ishyaka rya mbere ryaturutse hanze, ryiyemeje guhaguruka rigahangana n'ubutegetsi buriho mu Rwanda. Abo bantu batwitabiriye, abo bantu bagenda batugana benshi mu Rwanda, ngira ngo murazi gutotezwa bagira, ngira ngo murazi ko nta kindi kibatunga. Niyo mpamvu tubakeneye ku bwinshi rwose, kugira ngo dushobore
gufasha abo bantu kubaho, dufashe abo bantu gucengeza ibikorwa by'ishyaka mu Rwanda. Twavuze tuti turi FDI inkingi ikomera iyo ishyigikiwe. Komite regionale, komite directeur nako iradukeneye ku bwinshi nk'ababirigi. Abanyarwanda bana mu Bubiligi murazi ko ari cyo gihugu kirimo abanyarwanda benshi, birakwiye ko na hano tuhagira abarwanashyaka benshi kugira ngo dushobore gufasha ishyaka ryacu kugera ku nshingano ryiyemeje. Ubwo rero twateye imbere cyane kuko Ububiligi bwose ni nkaho tuburimo kubera ko dufite icyo twita za CPR zitwunganira. Munyihanganire, dufite CPR rero yatwakiriye hano ikomeye cyane ya Buruseli. Iyo CPR ikaba ikorera muri uyu mujyi wose, ikongeraho inkengero zose hafi nyinshi za Buruseli. Tukagira CPR ya Rost ifashe agace ka Rost kose na za Denderlewe. Ibi ndabibasobanura kugira ngo umunyarwanda waba uri hano ushaka kwinjira mu ishaka amenye ko no muri quartier ye turimo, amenye ko igihe yashaka kwinjira atabura abo muri quartier ye bamufasha kumenya imigabo n'imigambi yacu. Nari mvuze CPR ya Buruseli, nari mvuze CPR ya Rost, dufite na CPR ya Dendermonde, tukagira CPR Anvers, tukagira CPR Liège, tukagira CPR Namur. Mukaba mwavuga mutisi CPR urimo kutubwira ikora iki? CPR ni iki? CPR ni ukuvuga komite politique locale, ikaba ariyo rwego rw'ibanze mu nzego za FDI. Akaba abarwanashyaka muri quartier bahura bakungurana ibitekerezo, bagashyira ingufu bafite hamwe, bakaboneramo n'amabwiriza aturutse muri komite directeur. Murumva rero ko mu Bubiligi hose duhari, kandi aho nababwiye tukaba dufite n'imigambi ya vuba yo kuzagira ngo dushinge CPR ya Charleroi, dushinge na CPR ya Luxembourg. Muzabidufashamo, tuzabigeraho mu gihe gito. Ndizera ko umwaka hagati w'ibihumbi 2018 izo CPR twagombiye kuba nazo tumaze kuzishinga. Tukazishinga buri gihe muri ya objectif yo kuvuga ngo twongere abarwanashyaka, duhe ingufu FDI, tuyihe ingufu kuko ifite umugambi mwiza wo gutabara abanyarwanda, ihindura ubuyobozi buri mu Rwanda kuko butabereye abanyarwanda. Nari nibagiwe CPR ya Tourne na CPR ikomeye iyoborwa n'umugabo witwa Enoch na hano. Iyo nayo idufasha muri ako gace kandi irafite ibikorwa by'indashyikirwa. Ubwo no kwibagirwa bibaho. Hanyuma inshingano twongera guha abarwanashyaka, akaba ariyo mpamvu dushaka kubagira benshi, nuko mu bibazo umuntu ashobora kwibaza, ashobora kubabwira ati nibyo muri hano mu Bubiligi muri birometero 8,000, ibyo mubivuga mute? Ibyo mubivuga mubibwira abandi, mubabwira kugira ngo mugere kuki?
icyo ni ikibazo gikomeye, kuko ndagira ngo mbabwire ko twicecekeye tukaba abibagirwa, tukaba twibagiwe abacu, kuko abacu mu Rwanda nta burenganzira bw'ikiremwamuntu. Ibyo rero tukavuga ngo tubisobanurira abo banyarwanda bacu tubana hano, abana bacu bavukiye hano batazi u Rwanda, ariko cyane cyane tuba dushaka kugira ngo tubone abarwanashyaka benshi hano badufashe no kubisobanurira abo tubana hano, abanyagihugu twabasobanurira ko nta burenganzira bw'ikiremwamuntu buri mu Rwanda, impamvu nako ingero zikaba nyinshi cyane, abicwa buri munsi batagira ingano. Ibyo tukabibasobanurira tugamije kugira ngo bamenye amarorerwa akorerwa muri kiriya gihugu, bamenye ko niba FDI ivuze iti turashaka guhindura ubutegetsi, ko atari ukubera gukunda ubutegetsi, kahubwo ari ukutabara abanyarwanda, kuko bugarijwe n'ingoma itagira uburenganzira na bumwe ibaha. Ubwo tuvuga iby'uburenganzira bw'ikiremwamuntu tukabisobanurira abarwanashyaka twashoboye kugira abarwanashyaka batuganye, tukabaha n'inshingano yo kubisobanurira abo babana, abo bakorana, abo bahura, kandi tubabwira tuti si ukubibasobanurira gusa, ahubwo ni ukugerageza kubashakamo abaza kutwunganira. Twavuga ubwo burenganzira bw'ikiremwamuntu, ariko twavuga n'ibyo bita liberté d'expression. Liberté d'expression mu Rwanda ntibaho, ugize icyo avuga akavuga igitandukanye n'icyo bashaka, uwo baramunyereza. Ingero ni nyinshi cyane. Twavuga ubutegetsi bubi bwa FPR mu rwego rw'ubukungu, ugasanga umuturage nta rubwo agifite uburenganzira bwo guhinga ikimubeshaho, ahubwo arahinga ibyo bamutegetse, kandi akaba adafite n'uburenganzira bw'uwo musaruro kuwukoresha akurikije icyo yifuza. Twavuga ubucamanza tukabubasobanurira tubabwira tuti ubucamanza bwo mu Rwanda ni igikoresho FPR yashizeho ngo kiyifashe kumara gucecekesha abatavuga rumwe nabo. Twavuga iyo politike mbi tuba dusobanurira abo banyamahanga, iyo politike mbi tuba dusobanurira bene wacu badakunze gukurikira, tubabwira tuti muze nyabuna duhaguruke dufatanye dushyigikire FDI ihindura ubutegetsi bubi buri mu Rwanda. Twayivuga mu ngeri nyinshi, twavuga nko mu byerekeye akarere, icyo bita politike regionale, u Rwanda rwabaye ruvumwa mu karere, ibikorwa rwashyize imbere bikaba ibyo kwica no guteza intambara z'urudaca mu baturanyi. Ibyo byose akaba ari byo twe nka komite dushinzwe gusobanurira abanyarwanda, tukabibasobanurira tugira tuti turabashakamo abayoboke ngo muduhe ingufu zo guhindura ubu butegetsi bubi bwa FPR, muduhe ingufu dushyigikire komite regionale, directeur plutôt, muduhe ingufu dushyigikire politike nziza ya FDI, muduhe ingufu tubohoze u Rwanda
muduhe ingufu tubohoze presidente wacu, tumubohoze duhindura ubutegetsi bwo mu Rwanda, tumubohoze tugira ingufu zihagije, hanyuma tukagira ibikorwa byihariye hano dukora byo kugira ngo tumenyekanishe kurushaho iyo FDI. Nababwira nk'igikorwa gikomeye cyane FDI n'abamambre bayo ba hano mu Bubiligi turimo 100%, ariko tukagifatanya na société civile. Icyo ni igikorwa cya sitini kiba kuri ambassade. Icyo gikorwa FDI igikomeyeho kuko kidufasha gukomeza kwerekana ububi bw'ingoma, ndetse tukabwerekana duhagaze ku irembo ryabo bakandamiza abanyarwanda, tukakerekana twereka abahisi n'abagenzi ububi bw'iyo ngoma. Ngira ngo icyo gikorwa FDI ishami ry'Ububiligi ryakishimira, rikakishimira ko rigiparticipamo by'intangarugero, kandi kikaba kidufasha gusobanura no kwerekana akababaro abanyarwanda bafite. Turafite ikindi gikorwa gikomeye nacyo FDI irimo 100% nka komite regional y'Ububiligi, tukagishigishwamo nanone na société civile aricyo cyitwa fundraising, ikorwa buri wa mbere buri cyumweru cya mbere cy'ukwezi. Iyo fundraising nayo tukaba twayiratira izindi komite regional, tukaba twayibaratira kuko iduha ingufu z'uburyo, ndavuga bw'amafaranga, kugira ngo dushobore kwita ku mfungwa yacu ariyo leader wacu ariwe presidente w'ishyaka Ingabire Victoire Umuhoza, twite no kubo abahagurutse bakamuyoboka bakayoboka ishyaka FDI mu Rwanda, bakaba bakora buri munsi. Icyo gikorwa tukaba tukirarikira abanyarwanda bose kuko gidufitiye akamaro gakomeye. Narangiza mbabwira nti dufite none migambi ki, twabahamagaye kugira ngo tubasabe iki, twabahamagaye kugira ngo tumaze kubasobanurira ibyo bikorwa byose bishyigikira ishyaka, tubasabe ko mwatugana mukadutera ingabo mu bitugu muri iyo migambi ikomeye yo gushyigikira FDI mu guhindura ubutegetsi mu Rwanda. Narangiza mbabwira nti turabakeneye kugira ngo ibyo bikorwa tubigeze ku banyarwanda bose bari hano mu Bubiligi mu gace kariko kose, tubibagezeho tubasaba kuza kutwunganira kugira ngo tube benshi batahiriza umugozi umwe nk'inkingi, hanyuma inshingano ya FDI yo guhindura ubutegetsi mu Rwanda ishoboke kandi twe nk'abanyarwanda bari mu Bubiligi ku bwinshi twayigizemo uruhare. Nkaba narangiza mbashimira kuba mwitabiye iyi nama. Murakoze.